Akazi ka muntu ni umugore, kuko mu iyobokamana ry'u Rwanda bemeraga yuko Imana irema bwa mbere yaremye umukobwa. Nicyo gituma we witwa umunyarwanda, umukobwa akitwa umunyarwandakazi, kuko niwe kazi ka muntu. Kazi ka muntu nibivuga niwe muzi w'abantu bose, niwe bashobokaho. Utamugize ntiyabayeho. Icyo gihe rero umukobwa w'u Rwanda yaravukaga impundu zikavuga ko havutse umubyeyi. Umukobwa iyo yavukaga impundu zaravugaga ko havutse umubyeyi. Havuka abahungu bate intambara irarose. Umukobwa rero muri uru Rwanda akaba ari we wenyine muri uru Rwanda utagiraga uwakomera mu mashyi amusaba imbabazi cyangwa ngo amupfukamire, kuko iyo byamukomeranaga yakomaga ku nkanda akiyambaza abakuru bakamugutsindira, agakoma mu mashyi babyina, habe no kugira uwo basaba icyo ari cyo cyose bakoma yombi, ahubwo bagapfukama babyara, bikaba ishema ry'igihugu, bakagihekera, bakagitegera urugori, bakaba batanga mpundu, ntabwo ari abavuzanduru. Nta n'umwami bakomeraga yombi cyangwa ngo bamupfukamire, cyaraziraga. Niyo yabaga apfakaye, abana bose bari ab'igihugu, inshingano zikaba iz'umwami. Umukuru w'umuryango yafata n'abo umupfakazi n'imfubyi akabinyagwa. Naho u Rwanda rwari urw'ingoma Karinga, ikaba ingabe y'u Rwanda, mbese ari cyo kirangantego cy'igihugu. Iyo ngabe rero ikagirwa na nyina w'umwami umugabekazi, ni nayo yabanzaga kwima ingoma, yamara kurahira afashe mu ruhanga rwa Karinga, akoreweho ya mihango yose yo kwima, akabona kujya kuzana ahunguke mu hagati mu bikomangoma bindi, akaza akakicaza iruhande. Imihango yo kwima, kwimika no kwimikwa, hari abiru bashinzwe kwimika batatu, bakagira umukuru muri bo ari nayo wakabaye nk'iki, nka perezida w'urukiko rw'ikirenga. Bikagaruka rero noneho hakaba n'abandi bamwungirije, ari bo babafata ukuboko bakurambika mu ruhanga rwa Karinga, bakarahirira igihango cy'ingoma ko batazayitatira ingabe y'u Rwanda. Iki gihe rero babaga bahawe ubudahangarwa ko niyo yasitaraga bazanaga ikori bakatega ngo amaraso yatajojoba ku butaka bw'u Rwanda bukandura. Akaba ari umuntu niyo yakoraga icyaha kigira, ntabwo bemeraga kumwica. Abo babaga babaye abiru b'ingoma, niba yakoze ishyano yafataga inzira hariya ahahoze ari muri komine Cyongo hejuru y'Urugezi, hari indi gufure, urwobo rundi nka ruriya rwa Bayanga rwari Bugesera, niho bagendaga bakamujugunya, ariko batamukojeje icyuma ngo amaraso yadatonyenga ku butaka bw'u Rwanda. Nko ku ngoma ya Ndahiro wa kabiri Cyamatare, yaje kugambanirwa n'abantu bitwa abanyabyinshi, byinshi byabamara, kandi akaba yari mwene se wabo, aba ari we umugambanira, arafatwa, araterwa, arafatwa, bamubamba hitwa irobe rw'inyundo. Urumva ko amaraso ye yamenetse ku butaka bw'u Rwanda bamubamba. Iryo shyano ribaho. N'ingoma ya Gihanga Rwoganyanja niho yatwariwe, isimburwa na Karinga, kuko ingoma y'ingabe yabagaho ikagira ntuza iyindi yingirije igize ikibi indi igahera ko iyisimbura. Ni imyaka 5000 mbere y'Yezu kuvuka. Icyo gihe u Rwanda rwari ruha abazungu bakiri intahamyobo. Abazungu bakiri intahamyobo, mbese bakiri intahamyobo. Nibyo byo kwandika byahereye muri Afurika, hieroglyphe muri Egypte. Barangije baraza basahura bya bindi byose barajyana. Niyo civilisation yaje kuba ngo ni Greco-Latine, ariko ubundi yari y'Abanyafurika birabura. Ubundi Afurika bisobanura, urumva, umugabane, ni umugabane w'abantu birabura, ari nayo mu cyarabu bita El Ethiopia. Baragenda baduhindura inkomoko ngo tuva muri Abisiniya. Niho nigeze kubaza padiri wa Alex Kagame, yaje gukora conference Bujumbura, ubwo nari narahunze Uganda ndi Burundi. Avuga ukuntu twaje tumanuka kuza kugera. Noneho nza kumazana, ariko niko hariho indi teze ivuga ko Nili ari rwo ruraro rubyara abantu. Urabyemera? Ati ndabyemera. None se nyakubahwa profesa Musenyeri, wambwira ute yuko umuntu wo kuva mu nda ajya hanze, ahubwo ava hanze aza mu nda? Niba aha ngaha ariyo soko ya Nili, ariyo rura rubyara abantu, twavuye dute hanze kuza kwinjira mu nda aho abantu bakomoka, aho kuva mu nda tujya hanze? Yarantutse ndetse anampereza ikigabo cyari kindi inyuma kinkubita igipfunsi cyari kinyishe. Ubwo twari muri Librairie Caritas i Bujumbura. Ngo kiriya gicucu, ariko wowe ese ni ugukoresha igipfunsi n'ibitutsi nk'abashumba bose b'ihene? Abandi ngo nguriya Grand Sava ko de Monsenyeri Grand Sava se Savaki, ese nk'ubu ibyo yasize atwandikiye ko ngo twavuye muri Abisiniya, ibyabivuyemo ni jenoside. Ubu yajya kuba hari ntiyari kuba yicaranye na Leon Mugesera wavuze ngo adusubize duciye ibusamo. Uwo mwumva ndakize. Nicyo gituma jyewe imyandikire ya Musenyeri Alex Kagame nta gaciro nyiha, ahubwo niyo yabibye jenoside mu bwirasi bwinshi ngo ni umuhanga, ahubwo ariho aryanisha Abanyarwanda. Wajya kureba ugasanga n'ibyabaye byose byavuye kuri Kiliziya. Ese nk'igitabo Poésie dynastique cya Alex Kagame wenda waba waragize amahirwe yo kugisoma? Dynasty. Ndakubwiye ngo na abrégé de l'histoire du Rwanda ya Alex Kagame narayisomye, ariko ndakubwiye ngo byose ibyo yanditse. Yenda waduha nk'ingero muri ibyo bitabo iziri mubona zaba uheraho uhamye ibyo ngibyo. Alex Kagame yaratangiye kwigarura kuko yatatiye igihango cy'ingoma Karinga yakoze, anavuga yuko nta Karinga yari ikibaho. None se yagiye kurahira, arahira ntiyarahiriye mu ruhanga rwa Karinga? Ibyo birangiye arongera aravuga ngo abasangwa butaka, kuko abatwa ninde mutwe aha ngaha wantanze kuvukira mu Rwanda? Ese yitwa umusangwa butaka si umunyarwanda nk'abandi? Twese nta muntu uvuka atari umuhutu wase. Ushaka umuhutu mwiza aramwibyarira. Naho gutuma ni nacyo cyatumaga umugabekazi ari we nyiri u Rwanda, nyina w'u Rwanda, yashyiragaho umuhungu akaba ari we umubera umugaragu, akaba ari we wirukanka muri iyi misozi. Yari akuze ntabwo yagombaga kugira, kandi afite umugaragu. Umwami burya yari umugaragu wa nyina. Ntabwo ari we wategekaga, yategekeraga nyina. Uwimaga ingoma ninde se? Ni nyina, niwe nyiri ingoma y'ingabe Karinga, akaba umugabekazi wayo. Urumva, akaba umugabekazi wayo. Reka tugaruke kuri Alex Kagame. Ongera umutubwire neza ukuntu yatatiye igihango, unatwereke uburyo igihango. Ubwo umwami yamugiraga umwiru w'amateka y'ingoma y'u Rwanda, arangije akorera abazungu mu byo bashakaga, atatira igihango, agambanira umwami. Yagambaniye uhe mwami? Rudahigwa Mutara wa gatatu. Ubwo yarafatanije na bande? Na Musenyeri Perode. Kuko no muri 60 twarabiririmbaga. Ninde wateye intambara? Musenyeri na Magisi na Kariyopi na Kayibanda na Giteru bisanzwemo na Padiri Bushayija. Padiri Bushayija we yanageze aho akurikirana impunzi aho ziri 73, abeshya ngo nawe aje ahunze, nawe aje gusenya Collège Saint Albert Bujumbura, abana bacu batiga. Anasaba ntuzi ubwenegihugu bw'u Burundi kuko yiyitaga umurundi. Aho hantu urahumva? Yiyitaga Umurundi, aranabuhabwa, araza kurira Collège Saint Albert. Icyo yari agamije ko ari ukwisenya. Tuza kugira Imana, Adrien Hermenegilde aramusimbura. Hermenegilde niba ariho, ariko ni retraité.